Iyi ni inzu nziza cyane iri mu kibanza kinini cyane. Iri mu kibanza kinini cyane rwose. Kuko hafite ubuso urenga 2000. Reka nze nawe ndaje amafoto cyangwa mfate hanze. Ubona ko ifite ikibanza kinini cyane kabisa. Ikibanza kinini cyane kirimo ibibanza byinshi. Byinshi cyane. Kandi hose harakurutiriye. Ubona ko ari sawa rwose. Ifite ubuso 2000. Birenga ni hanini kabisa. Hanini ndetse cyane. Ubona ko rwose ushobora gushyiramo jaride nini nziza, ugashyiramo na parikingi, ugashyiramo na pisine, cyangwa se ukubakamo n'indi nzu nziza nini cyane. Ubona ni hanini cyane kabisa, harisanzuye. Ubona ko rwose ni hanini cyane. Ari amazu yose mureba arimo. Ubona ko rwose ni hanini bihambaye. Hano ni imari cyane kuri 30 million, kandi ziri negosiyabure barakatura, ni hafi na kaburimbo. Ni imari kabisa. Inzu yose ni amakaro, irimo purafurangeti, ibyumba 5, salamanje, yewe n'amanekisi n'amazi n'umuriro byose birahari. Hani muri salo ndetse iriya ni salamanje, ifite ibyumba 5 na kuzini na dushe na tuwarete. Ubona ko ari sawa, dushe na tuwarete 3 mu nzu.